Yes, reka nongere musuze kandi nkwanikaze wo mukunzi wacu rema kudukurikira umunsi ku munsi, reka ngubwire ngo uru rwagacyo cyane rwose kuramaze ukanda subscribe. Mwibutse nawe utari wayikora kuyikora akakanya kugira ngo igihe cyose tuzadushyiraho inkuru cyangwa se ikiganiro nawe ujye ubashe kuba wakibona mu bambere, ndetse turushyiraho no kwitubana asantu kuri gatanu mu makuru ndetse n'ibiganiro byinshi byiza cyane bwe bitandukanye twitugana tukugezaho umunsi ku munsi. None aha ngaha twihuse cyane tudatenze ndagira ngo turebere hamwe izi update news. Mu byukuri rero ni amakuru mashya kandi yiturwa cyane, dore ko n'ubundi ari nkuru ikomeshwe nda igarukwa n'ibinyamakuru bigiye bitandukanye muri amasaha, n'ubundi ni kumwuka mubi cyane ikomeshwe nda ututumba hagati y'igihugu cy'u Rwanda ndetse n'igihugu cya Congo, n'ubundi ni umwuka ikomeshwe nda uganisha ku ntambara igoshobora kuba yahuza igihugu cy'u Rwanda ndetse n'igihugu cya Congo. Ni nyuma y'imirwano ikomeye cyane n'ubundi ikomeje kubera muri iki gihugu cya Congo hagati n'imirwano n'ubundi ihanganishije abarwanyi b'umutwe wa M23 ndetse n'igisirikare cy'igihugu cya Congo aricyo FDRL, hakivangamo n'ihuriro ry'imitwe y'inyeshyamba ihuriye mu tsinda n'ubundi rikomeshwe ndarifatanya bya hafi n'igisirikare cy'igihugu cya Congo, kugeza kuri ubu ngubu nyuma y'uko mu mirwano yabaye kuri uno munsi ingabo z'umutwe wa M23 zongeye kwigarurira uduce tubiri turimo n'agace ka Mushaki. Byatangajwe ko ingabo z'igihugu cya Congo ndetse n'ingabo z'umutwe wa FDRL ziri gukorana bya hafi n'izi ngabo, bagomba kuba bakinjira ngo mu gihugu cy'u Rwanda mu gihe kitarenze n'ubundi amatariki 15, dore ko biteganyijwe ko kuba n'ubundi amatora ateganyijwe muri iki gihugu cya Congo agomba kuzaba ku itariki ya 20 Ukuboza 2023. Kugeza kuri ubu ngubu rero navuga ko ubwoba ari bwinshi cyane ku baturage n'ubundi baturiye imipaka ihana imbibi n'ubundi n'iki gihugu cya Congo, bakomeje ndabagaragaza imbungenge zidasanzwe nyuma y'amagambo Perezida Felix Antonikisigedi w'igihugu cya Congo aherutse gutangaza, avuga ko kuri ubu ngubu yiyemeje kuba yapfira aba banyekongo, ndetse akaba n'indege ngo za drone ziherutse kuba n'ubundi zaza mu kirere hafi y'ikirere cy'igihugu cy'u Rwanda zigerageza kuba za zacunga umutekano ndetse zinagenda zikora ubugenzuzi mu duce turiherereyemo ingabo z'igihugu cy'u Rwanda RDF mu kiriya gihugu cya Congo. Bivugwa ko n'ubundi zikiri hafi y'umupaka uza iki gihugu cy'u Rwanda ndetse n'igihugu cya Congo uherereye hariya mu karere ka Rubavu. Bigeza kuri ubu ngubu rero navuga ko ibintu bitameze neza habe na gato bitewe n'uko bikomeshwe ndabigaragara ko ingabo z'igihugu cya Congo ziri mu bikorwa byo kugenda n'ubundi zegereza intwaro ndetse n'ibikoresho by'intambara hariya hafi y'umupaka uhuza igihugu cy'u Rwanda ndetse n'igihugu cya Congo n'ubundi ni mu karere ka Rubavu, ndetse hakigerezwa n'ibikoresho mu karere ka Musanze ahazwi nko mu Ruhengeri, naho bitangazwa ko hagomba kuzaca ibitero n'ubundi bizagabwa na leta ya Congo ku gihugu cy'u Rwanda. Ibi bitero bakavuga ko n'ubundi bigomba kuzaca ahitwa ku Kibuye, ariko ngo gahunda igamijwe akaba ari ukuzagira gutyo n'ubundi bakabasha kuba bagaba ibitero bigomba kuzarasa mpaka ngo bageze i Kigali, ubundi bagahirika ubutegetsi bwa leta y'igihugu cy'u Rwanda n'ubundi buyobowe na nyakubahwa Perezida Paul Kagame. Kugeza kuri ubu ngubu amakuru akomeje agaragara aturuka ku gihugu cy'u Rwanda yo agaragaza ko biteguye iyi ntambara ikomeje itegurwa na leta ya Congo, ndetse ko rwose mu gihe cyose leta ya Congo yahirahira igashaka kuba yagaba igitero gikomeye cyane ku butaka bw'igihugu cy'u Rwanda n'ubundi imipaka ishobora kuba yahinduka maze ngo umugi agomba kuyoberwa ibiwubayeho. Kugeza kuri ubu ngubu rero ngaba navuga ko leta y'u Rwanda kirimo kugenda ikora nayo no kugenda yohereza ingabo mu duce duhana imbibi n'iki gihugu cya Congo n'ubundi no mu rwego kugira ngo zikomeshwe zicunga umutekano w'abaturage ndetse n'ubusugire bw'igihugu cy'u Rwanda, kugira ngo utabashe kuba wahungabana muri iki gihe n'ubundi muri leta ya Congo bitameze neza kandi yitegurwa amatora y'umukuru w'igihugu cya Congo agomba kuzaba ejo bundi ku itariki ya 20 Ukuboza 2023. Ni mu gihe Perezida Felix Antonikisigedi akomeje kugenda yizeza abaturage kuba igihe cyose bamugirira icyizere bakongera kuba kamutorera kuba umukuru w'igihugu cya Congo bashobora kuzagira n'ubundi ashobora ngo kuzahagarika izi ntambara z'urudaca n'ubundi zikomeza kugenda zigaragara ku butaka bw'iki gihugu cya Congo, ndetse yewe ngakazakora ibikorwa bigiye bitandukanye bizatuma n'ubundi iki gihugu cya Congo kigaragaramo ubukungu budasanzwe ndetse ngo hakagaragaramo n'umutekano usesuye. Ibi ngibi bikomeje rero kugenda biba mu gihe n'ubundi mu gihe barimo kugenda biyamamaza Perezida Felix Antonikisigedi we akomeje kugenda abona ko n'ubundi nta cyizere
abaturage cyangwa se n'amahirwe abaturage bagomba kuba bamuhabitse nuko amafoto ndetse n'ibyapa byamamaza uyu nyakuba president w'igihugu cya Congo Felix Antoine nakomeje kugenda aterwa amabuye ndetse andi yo agakomeza kugenda ahanurwa ndetse andi akagenda anamenagurwa mu buryo bukomeye cyane. Ibi byose rero bikomeje kugenda bituma n'ubundi hatagaragara amahoro n'umutekano kuri ubutaka bw'ikigihugu cya Congo bitewe nuko hakomeje kugenda hagaragara imyigaragambyo ikomeye cyane ikomeje kugenda ikorwa n'abaturage bo muri ikigihugu cya Congo bakomeje kugenda bagaragaza ko batishimiye kuba Perezida Felix Antoine agomba kuzongera kwiyamamaza muri aya matora ateganyijwe ku itariki ya 20. Ni byinshi bikomeje kugenda bivugwa rero kugeza kuri ubu ngubu amakuru akomeje kugenda agarukwaho na none ni amakuru avuga kuri rero ingabo z'umutwe wa ya 23 zose zitifuza kuba y'intambara yakomeje kugenda ibera ku butaka bw'igihugu cya Congo ariko bikavuga ko bigomba kuzagirwamo uruhare na leta ya Congo ikizakora n'ubundi ngo no gushyira amasezerano bagiranye mu bikorwa n'ubundi na amasezerano rero ngo bagiranye mu mwaka wa 2013 ngubwo bagiranaga amasezerano na leta ya Congo akivuga ko n'ubundi bagomba kuzahabwa agaciro cyangwa se agace ku butaka bw'igihugu cya Congo agomba kuba batuzwamo nyuma y'uko leta ya Congo rero yo ikomeza kugenda ibashinja kuba hatari abaturage bo muri iki gihugu cya Congo ndetse ikanakomeza kugenda ibashinja kuba ari abanyarwanda kimwe n'abandi baturage n'ubundi bose bavuga ururimi rw'ikinyarwanda barizwa ku butaka bw'iki gihugu cya Congo. Izingabo z'umutwe wa E23 zo rero zigatangaza ko nazo zidashaka kuba azakomeza kugenda n'ubundi zibuzwa amaro n'umutekano ku butaka bw'igihugu cyabo ndetse banabwirukanwaho ubwo bagomba kuba bakirwanaho bagashaka uburyo n'ubundi bagomba kuba babona agace baheriramo ku butaka bw'iki gihugu cyabo. Kugeza kuri ubu ngubu rero ingabo z'umutwe wa E23 ziri kurwana umuhenerezo ngo zirebe ko leta yagombye n'ubundi yashyira mu bikorwa aya masezerano bagiranye nubwo bikomeje kugenda biba ikibazo gikomeye cyane bitewe n'uko leta ya Congo itifuza kuba yashyira mu bikorwa aya masezerano. Haribazwa ngo intambara iraza kurangira gute mu gihe amatora yo ateganyijwe n'ubundi kuzaba ku itariki ya 20 natwe turahangaha n'ubundi nabyo dukomeje kugenda dukurikirana gatanu kuri gatanu. Icyo tugusaba na kindi usibye kuzajya udutega amatwi ugakana no kuri subscribe maze igihe cyose tuzadushyiraho inkuru cyangwa se ikiganiro nawe ukazajya uhita ukibona mu bambere ndetse tukazarushaho no kuzitubona gatanu kuri gatanu mu makuru ndetse n'ibiganiro byinshi byiza cyane by'ibitandukanye twe tugenda tukugezaho umunsi ku munsi. Reka nkubwire ngo n'ubundi hangane ushobora gusanga amakuru aba yizewe ndetse y'amakuru aba yagizwe ibanga na amakuru utasanga no mu bindi binyamakuru bigiye bitandukanye. Icyo tugusaba rero ni ugukanda subscribe ubundi tukazajya tubana gatanu kuri gatanu mu makuru tugenda tukugezaho umunsi ku munsi. Ndabakunda cyane. Andi makuru agezweho n'ubundi ni mu kanya gatoya cyane, ntimugiye kuri.